Diye Junior subiza Kadimbe Ndiaye, atanga pasi vava kwa Gasongo. Gasongo atanga pasi vava, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Yagira ngo nkubwiye ngo niba udukurikiye aho uherera ariho hose, imbuga nkoranyambaga za Hano Hose TV, kuri Facebook bayita Hano Hose TV. Aho urenguye nabi n'uwo gukosorwa. Mucyo Didier Junior agiye kumukosora vuba vuba. Ibyo narimo nkuvuga ni imbuga za Hano Hose TV, kuri Instagram, kuri Facebook, kuri Twitter, urasearchingamo ubundi ugakora follow kuri Hano Hose TV. Kona babita tanze pase nabi ayiha Akademi Ndiaye. Akademi Ndiaye baro bamurengana rero, ni kona, kona ekipe ya Muhazi. Ibyo narimo nkubwira ni niba udukurikiye, searchinga nonanga kuri Instagram, usearchingemo Hano Hose TV, ukore follow, ukande follow kabisa, ubundi ibindi tubiharire Imana ndetse n'ibyo dukora. Reka turebe rero kona ekipe ya Muhazi United. Reka turebe, arahenye fava, hererekanya neza Muhazi, atanga pase vava Muhazi, Muhazi cenga cenga. Reka turebe, kura baro vava, shot hejuru izamu, hejuru izamu kabisa. Ngayo nguko rero. Reka turebe fava, cenga cenga, Mitima Isake, Mitima Isake azamura santere. Reka turebe, ashaka uwo bita Charles Bare, Charles Bare. Reka turebe, defense batera ku mutwe, avuga ati reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa, reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa. Reka degasha baro ndende. Reka turebe fafa, gundagurana na Mucyo. Reka turebe imbere y'izamu, iki ni igitego, shot hejuru izamu. Muhazi irimo kubura ibitego, marquage y'abadefanse b'ikipe ya Siporo ubona ko yari ibaye mbi, bikanga ko yari oruje, birangira rutayizamu nimero 14, 14, 21 awucikaze shoti. Oh, wapi! Hey, iyi Muhazi irimo iratungurana imbere zamu nanone. Reka turebe, iki ni igitego, shot, shot hanze. Hey, yakomeye kabisa. Muhazi irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana kabisa. Hey. Muhazi irimo iratungurana. Reka turebe, reka shaporo ndende. Reka turebe mu kibuga rwagati, shoti iranga. Reka turebe, baro yarenze, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Nyaboneka niba udukurikiye, niya kindi ngusaba ndakubwira ni kanda wowe subscribe kuri iyo link, ndetse sorry, kanda subscribe kuri Hano Hose TV, ukande na like, ubundi ibintu bigende neza. Kanda like. Ubundi ukande subscribe, ubundi dukomeze. Reka turebe Muhazi yimanukira contre attaque. Reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Muhazi cenga cenga. Reka turebe, tera passe, Mitima Isaac kuri baro fafa. Reka turebe uwo bita Roger, Roger atwara nayo uwo bita Yusef, Yusef. Reka turebe, iki ni igitego. Yusef arimanukiye, Yusef atanga passe kwa Mucyo, kwa Paul Gomis, Paul Gomis. Reka turebe arayikoresha iki Paul Gomis? Abura ikintu awukoresha Paul Gomis, abura ikintu awukoresha. Mbega mbega Paul Gomis! Reka turebe Mico Didier, shot mbere y'izamu, biranga, kurayo baro vuba vuba. Igitego wapi, kirabuze kabisa. Mbega mbega sha! Baro ndende, reka turebe ku mutwe, biranga, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Reka turebe kabisa, uriya mukinnyi uryamye hasi ninde? Abafana baragenda baza gake gakeya kabisa. Didier Junior subiza Kadimbe Ndiaye, atanga pasi vava kwa Gasongo, Gasongo atanga pasi vava, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Yagira ngo nkubwiye ngo niba udukurikiye aho uherereye ariho hose, imbuga nkoranyambaga za Hano Hose TV, kuri Facebook bayita Hano Hose TV, aho urenguye nabi n'uwo gukosorwa. Mucyo Didier Junior agiye kumukosora vuba vuba. Ibyo narimo nkuvuga ni imbuga za Hano Hose TV, kuri Instagram, kuri Facebook, kuri Twitter, urasearchingamo ubundi ugakora follow kuri Hano Hose TV. Kona babita tanze passe nabi, tanze passe nabi ayi Akademi Ndiaye, Akademi Ndiaye, baro murengana. Rero ni kona, kona ekipe ya Muhazi. Ibyo narimo nkubwira ni niba udukurikiye, searchinga none kuri Instagram, usearchingemo Hano Hose TV, ukore follow, ukande follow kabisa. Ubundi ibindi tubiharire Imana ndetse n'ibyo dukora. Reka turebe rero kona ekipe ya Muhazi United. Reka turebe, arahenye fafa, hererekanya neza Muhazi, atanga pase fafa Muhazi, Muhazi cenga cenga. Reka turebe, kura baro fafa, shot hejuru izamu, hejuru izamu kabisa. Ngayo nguko rero. Reka turebe fafa, cenga cenga, Mitima Isaac, Mitima Isaac azamura santere. Reka turebe, ashaka uwo bita Charles Bare, Charles Bare. Reka turebe, defense batera ku mutwe, avuga ati reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa, reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa. Reka shaparo ndende. Reka turebe fafa, gundagurana na Mucyo. Reka turebe imbere y'izamu, iki ni igitego, shot hejuru izamu. Muhazi irimo kubura ibitego. Marquage y'abadefanse b'ikipe ya Siporo, ubona ko yari ibaye mbi, bikanga ko yari hors-jeu, birangira rutayizamu nimero 14, 14, 21 awucikaze shot. Wapi! Iyi Muhazi irimo iratungurana imbere zamu nanone. Reka turebe, iki ni igitego, shot, shot hanze. Yakomeye kabisa. Muhazi irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana kabisa. Muhazi irimo iratungurana. Reka turebe, reka shaporo ndende. Reka turebe mu kibuga rwagati, shoti iranga. Reka turebe, baro yarenze, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Nyaboneka niba udukurikiye, niya kindi ngusaba, ndakubwira ni kanda wowe subscribe kuri iyo link, ndetse sorry, kanda subscribe kuri Hano Hose TV, ukande na like, ubundi ibintu bigende neza. Kanda like, ubundi ukande subscribe, ubundi dukomeze. Reka turebe Muhazi yimanukira contre attaque. Reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Muhazi cenga cenga. Reka turebe. Tera pase Mitima Isaac kuri baro vava. Reka turebe uwo bita Roger. Roger atwanayo uwo bita Yusef. Yusef, reka turebe, iki ni igitego. Yusef arimanukiye. Yusef atanga pase kwa Mucyo, kwa Paul Gomis. Paul Gomis, reka turebe arayikoresha iki. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Mbega Paul Gomis! Reka turebe Mico Didier, shot mbere y'izamu, biranga, kurayo baro vuba vuba. Igitego wapi, kirabuze kabisa. Mbega sha baro ndende! Reka turebe ku mutwe, biranga, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Reka turebe kabisa, uriya mukinnyi uryamye hasi ninde? Abafana baragenda baza gake gakeya kabisa. Didier Junior subiza Kadimbe Ndiaye, atanga pasi vava kwa Gasongo. Gasongo atanga pasi vava, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Ndagira ngo nkubwiye ngo niba udukurikiye aho uherereye ariho hose, imbuga nkoranyambaga za Hano Hose TV, kuri Facebook bayita Hano Hose TV, aho urenguye nabi n'uwo gukosorwa. Mucyo Didier Junior agiye kumukosora vuba vuba. Ibyo narimo nkuvuga ni imbuga za Hano Hose TV, kuri Instagram, kuri Facebook, kuri Twitter, urasearchingamo ubundi ugakora follow kuri Hano Hose TV. Kona babita tanze pase nabi ayiha Akademi Ndiaye. Akademi Ndiaye baro bamurengana rero, ni kona, kona ekipe ya Muhazi. Ibyo narimo nkubwira ni niba udukurikiye, searchinga none kuri Instagram, usearchingemo Hano Hose TV, ukore follow, ukande follow kabisa. Ubundi ibindi tubiharire Imana ndetse n'ibyo dukora. Reka turebe rero kona ekipe ya Muhazi United. Reka turebe arahenye fava, hererekanya neza. Muhazi atanga pase vava. Muhazi cenga cenga, reka turebe, kura baro vava, shot hejuru izamu, hejuru izamu kabisa. Ngayo nguko rero, reka turebe fava, cenga cenga, Mitima Isaac. Mitima Isaac azamura santere, reka turebe, ashaka uwo bita Charles Bare. Charles Bare, reka turebe, defense batera ku mutwe, avuga ati reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa, reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa. Reka shaparo ndende, reka turebe fafa, gundagurana na Mucyo, reka turebe imbere y'izamu, iki ni igitego, shot hejuru izamu. Muhazi irimo kubura ibitego. Marquage y'abadefanse b'ikipe ya Rayon Sport ubona ko yari ibaye mbi, bikanga ko yari oruje, birangira rutayizamu nimero 14, 14, 21 awucikaze shot. Oh, wapi! Iyi Muhazi irimo iratungurana imbere zamu nanone. Reka turebe, iki ni igitego, shot, shot hanze. Yakomeye kabisa. Muhazi irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana kabisa. Muhazi irimo iratungurana. Reka turebe, reka shaporo ndende, reka turebe mu kibuga rwagati, shoti iranga, reka turebe, baro yarenze, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Nyaboneka niba udukurikiye, niya kindi ngusaba, ndakubwira ni kanda wowe subscribe kuri iyo link, ndetse sorry, kanda subscribe kuri Hano Hose TV, ukande na like, ubundi ibintu bigende neza. Kanda like, ubundi ukande subscribe, ubundi dukomeze. Reka turebe Muhazi yimanukira contre attaque, reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Muhazi cenga cenga, reka turebe. Tera pase Mitima Isaac kuri baro vava. Reka turebe uwo bita Roger. Roger atwanayo uwo bita Yusef. Yusef, reka turebe, iki ni igitego. Yusef arimanukiye. Yusef atanga pase kwa Mucyo, kwa Paul Gomis. Paul Gomis, reka turebe arayikoresha iki. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Mbega Paul Gomis! Reka turebe Mico Didier, shot mbere y'izamu, biranga, kurayo baro vuba vuba. Igitego wapi, kirabuze kabisa. Mbega sha baro ndende! Reka turebe ku mutwe, biranga, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Reka turebe kabisa, uriya mukinnyi uryamye hasi ninde? Abafana baragenda baza gake gakeya kabisa. Didier Junior subiza Kadimbe Ndiaye, atanga pasi vava kwa Gasongo. Gasongo atanga pasi vava, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Yagira ngo nkubwiye ngo niba udukurikiye aho uherereye ariho hose, imbuga nkoranyambaga za Hano Hose TV, kuri Facebook bayita Hano Hose TV, aho urenguye nabi n'uwo gukosorwa. Mucyo Didier Junior agiye kumukosora vuba vuba. Ibyo narimo nkuvuga ni imbuga za Hano Hose TV, kuri Instagram, kuri Facebook, kuri Twitter, urasearchingamo ubundi ugakora follow kuri Hano Hose TV. Kona babita tanze pase nabi ayiha Akademi Ndiaye. Akademi Ndiaye baro bamurengana rero, ni kona, kona ekipe ya Muhazi. Ibyo narimo nkubwira ni niba udukurikiye, searchinga nonanga kuri Instagram, usearchingemo Hano Hose TV, ukore follow, ukande follow kabisa. Ubundi ibindi tubiharire Imana ndetse n'ibyo dukora. Reka turebe rero kona ekipe ya Muhazi United. Reka turebe, arahenye fava, hererekanya neza. Muhazi atanga pase vava. Muhazi cenga cenga. Reka turebe, kura baro vava, shot hejuru izamu, hejuru izamu kabisa. Ngayo nguko rero. Reka turebe fava, cenga cenga, Mitima Isaac. Mitima Isaac azamura santere. Reka turebe, ashaka uwo bita Charles Bare. Charles Bare, reka turebe, defense batera ku mutwe, avuga ati reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa, reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa. Reka shaparo ndende. Reka turebe fafa, gundagurana na Mucyo. Reka turebe imbere y'izamu, iki ni igitego! Shot hejuru izamu. Muhazi irimo kubura ibitego. Marquage y'abadefanse b'ikipe ya Rayon Sport ubona ko yari ibaye mbi, bikanga ko yari hors-jeu, birangira rutayizamu nimero 14, 14, 21 awucikaze shot. Oh, wapi! Iyi Muhazi irimo iratungurana imbere zamu nanone. Reka turebe, iki ni igitego! Shot, shot hanze! Yakomeye kabisa. Muhazi irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana kabisa. Muhazi irimo iratungurana. Reka turebe, reka shaporo ndende. Reka turebe mu kibuga rwagati, shoti iranga. Reka turebe, baro yarenze, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Nyaboneka niba udukurikiye, niya kindi ngusaba, ndakubwira ni kanda wowe subscribe kuri iyo link ndetse, sorry, kanda subscribe kuri Hano Hose TV, ukande na like, ubundi ibintu bigende neza. Kanda like, ubundi ukande subscribe, ubundi dukomeze. Reka turebe Muhazi yimanukira contre attaque. Reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Muhazi cenga cenga. Reka turebe. Tera pase Mitima Isaac kuri baro vava. Reka turebe uwo bita Roger. Roger atwanayo uwo bita Yusef. Yusef, reka turebe, iki ni igitego. Yusef arimanukiye. Yusef atanga pase kwa Mucyo, kwa Paul Gomis. Paul Gomis, reka turebe arayikoresha iki. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Mbega Paul Gomis! Reka turebe Mico Didier, shot mbere y'izamu, biranga, kurayo baro vuba vuba. Igitego wapi, kirabuze kabisa. Mbega sha baro ndende! Reka turebe ku mutwe, biranga, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Reka turebe kabisa, uriya mukinnyi uryamye hasi ninde? Abafana baragenda baza gake gakeya kabisa. Didier Junior subiza Kadimbe Ndiaye, atanga pasi vava kwa Gasongo. Gasongo atanga pasi vava, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Yagira ngo nkubwiye ngo niba udukurikiye aho uherereye ariho hose, imbuga nkoranyambaga za Hano Hose TV, kuri Facebook bayita Hano Hose TV, aho urenguye nabi n'uwo gukosorwa. Mucyo Didier Junior agiye kumukosora vuba vuba. Ibyo narimo nkuvuga ni imbuga za Hano Hose TV, kuri Instagram, kuri Facebook, kuri Twitter, urasearchingamo ubundi ugakora follow kuri Hano Hose TV. Kona babita tanze pase nabi ayiha Akademi Ndiaye. Akademi Ndiaye baro bamurengana rero, ni kona, kona ekipe ya Muhazi. Ibyo narimo nkubwira ni niba udukurikiye, searchinga none kuri Instagram, usearchingemo Hano Hose TV, ukore follow, ukande follow kabisa. Ubundi ibindi tubiharire Imana ndetse n'ibyo dukora. Reka turebe rero kona ekipe ya Muhazi United. Reka turebe, arahenye fava, hererekanya neza. Muhazi atanga pase vava. Muhazi cenga cenga. Reka turebe, kura baro vava, shot hejuru izamu, hejuru izamu kabisa. Ngayo nguko rero. Reka turebe fava, cenga cenga, Mitima Isaac. Mitima Isaac azamura santere. Reka turebe, ashaka uwo bita Charles Bare. Charles Bare, reka turebe, defense batera ku mutwe, avuga ati reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa, reka tuwuhereze umunyezamu wacu kabisa. Reka dega baro ndende. Reka turebe fava, gundagurana na Mucyo. Reka turebe imbere y'izamu, iki ni igitego! Shot hejuru izamu. Muhazi irimo kubura ibitego. Marquage y'abadefanse b'ikipe ya Siporo ubona ko yari ibaye mbi, bikanga ko yari oruje, birangira rutayizamu nimero 14, 14, 21 awucikaze shot. Oh, wapi! Iyi Muhazi irimo iratungurana imbere zamu nanone. Reka turebe, iki ni igitego! Shot, shot hanze. Yakomeye kabisa. Muhazi irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana, Muhazi irimo iratungurana, irimo iratungurana kabisa. Muhazi irimo iratungurana. Reka turebe, reka shaporo ndende. Reka turebe mu kibuga rwagati, shoti iranga. Reka turebe, baro yarenze, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Nyaboneka niba udukurikiye, niya kindi ngusaba, ndakubwira kanda wowe subscribe kuri iyo link, ndetse sorry, kanda subscribe kuri Hano Hose TV, ukande na like, ubundi ibintu bigende neza. Kanda like, ubundi ukande subscribe, ubundi dukomeze. Reka turebe Muhazi yimanukira contre attaque. Reka turebe ku ruhande rw'iburyo, Muhazi cenga cenga. Reka turebe. Tera pase Mitima Isaac kuri baro vava. Reka turebe uwo bita Roger. Roger atwanayo uwo bita Yusef. Yusef, reka turebe, iki ni igitego. Yusef arimanukiye. Yusef atanga pase kwa Mucyo, kwa Paul Gomis. Paul Gomis, reka turebe arayikoresha iki. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Paul Gomis abura ikintu awukoresha. Mbega Paul Gomis! Reka turebe Mico Didier Jini, shot mbere y'izamu, biranga. Kurayo baro vuba vuba. Igitego wapi, kirabuze kabisa. Mbega sha baro ndende! Reka turebe ku mutwe, biranga, baro barayirenza, niyo kurengurwa n'ikipe ya Muhazi United. Reka turebe kabisa, uriya mukinnyi uryamye hasi ninde? Abafana baragenda baza gake gakeya kabisa.